Ndabasuhuje bakunzi banjye, ni Urujeni TV ugarutse, kandi ndabashimira ko mukomeje kunshyigikira no kunkurikirana. Uyu munsi rero mbafitiye abatumirwa, reka nze mbabereke tuganire, ndetse munabaze ibibazo mwandika muri comment. Hi guys, it's your girl Selene K. Uyu munsi turi hano ku Rujeni TV, twaje kwifatanya n'umuvandimwe kuganira, kumushyigikira. Ni ukuri mukomeze mumushyigikire, ni iby'agaciro kanini cyane kuri twebwe. Mukomeze musubscribinge, mulikinge, mucommentinge, kandi ubaye ufite ikibazo ushaka kumbaza, yaba ikijyanye na acting yanjye, yaba ikijyanye n'ubuzima bwanjye bwa buri munsi, ndi tayari kugusubiza. Wejya muri comments usigemo ikibazo cyawe, igisubizo uraza kugisangaho. Turabakunda cyane, ni ukuri mukomeze mukundishe iyi channel n'abatayizi, muyisharinge na families zanyu n'abashuti banyu bose bayimenye. Ubu ebana tugiye kujya tubaha umuriro ku muriro, tugiye kubaha ibyishimo kabisa umunsi ku wundi. Murakoze cyane, mukomeze mube maso, mutere agatebe kuko turabaziye. Yes, nabwiye ko nabazaniye abashyitsi, abatumirwa. Hari n'undi mutumirwa dufite hano. Hey, nanjye ndabasuhuje, nitwa Bella. Nanjye nishimiye kubana n'abavandimwe banjye kuri ino channel kugira ngo tuyizamure, kugira ngo dufatanyirize hamwe, turebe ko hari icyo twageraho kandi tukigeze ku muvandimwe wacu. Turanezerewe cyane kuba turi imbere yanyu. Icyakurikiraho mwakibaza umuvandimwe wacu wadutumiye, ubwo ngubwo yazatugezaho. Niba mwishimiye ino channel, muduhe like, muduhe share and subscribe. Aha tukiri aho rero, mbazaniye umuntu mukunda cyane, icyamamare cyanyu. Ebana umuzi niyandike izina rye muri comment, kuko iki ni icyamamare, niwe mwana w'icyamamare muri uru Rwanda wa mbere dufite. Nzi neza ko mwese mumuzi, so munyemeze ko mumuzi, mwandike izina rye muri comment. Mami, nta jambo ushaka kubabwira? Mukande subscribe, share and comment. Oh, Urujeni TV. That's my girl. Umukobwa wanjye mwamubonye. Umwana wacu rero, hari abantu bashobora kuba batakuzi, ntacyo bibwire, nubwo twabwiye ngo wandike muri comment, ariko bibwire. Banyita Ubwenge, ariko muri wayime nkaba nyina nitwa Petite. Wow. Suhuza abakunzi b'Urujeni TV rero. Ndabasuhuje kandi ndabakunda. Bye bye. Bye. Thank you, mama.